Baraterekereye ko muvuga ngo Imana y'u Rwanda ngo baraterekera, ubwo uraterekereye. Ufashe ikibindi ugashyiramo ikigage, ubwo uraterekereye. Mujye mubanza mwumve. Turumvikana nshuti zanjye? Ibyo wagenda ibyo ari byo byose, ariko hakabamwo ibya kinyarwanda gakondo. Abo basore badufashije n'inkumi zabo n'abana bamenyereye kunywa amata, ariko ntabwo banywa amata y'inzungu. Utaza kugira ngo banywa amata y'inzungu, banywa amata y'inyarwanda. Hagomba kugira ahantu hororerwa izo nka z'inzungu niba muzikeneye, ariko hakagira n'ahantu hororerwa inka z'inyarwanda. Niba uciye inka z'inyarwanda, ubwo niba inka z'inyarwanda zitakihari hari inka z'inzungu, ubwo nyine abazima se urumva bari bunywe ayahe? Bagarutse mu birunga, bagiye kwigunga, bari mu birunga, batunzwe n'injanga zo mu Kivu. Iyo bababaye ari twe twabababaje kubera kubaha isi yabo, nta gihano bari buguhe. Ubikoze uri nko mu buhungiro, nk'uko twari turi mu buhungiro, baragukubita bakagukuramo ibyo byose ukajya ku murongo. Ariko kubera kubaha igihugu barabyihorera. Ubwo ndimo ndababwira iby'isi bitagaragara mutabona. Abo rero bamaze kugira agahinda bagahita bajya mu birunga, bakabura amata n'ibiki byose mu gaca inka z'inyarwanda, bahise bajya mu birunga iwabo, batunzwe n'injanga zo mu Kivu. Inyenyeri zo ku butaka ziba ziracitse. Ubundi inyenyeri zo ku butaka zari zifitanye isano n'izo mu kirere. Izo ku butaka zaciwe n'ibintu bibiri. Zaciwe no kubabara kw'abazima, zicibwa na fumbire mvaruganda. Izo mu kirere zari iz'ibizima mu babyaye abazima. Ubwo izo ngizo zo nazo ntabwo umwana yababara ngo umubyeyi yishime. Tugomba kubigarura. Ubundi iki gihugu cyacu ndetse n'icy'u Burundi byari ibihugu, uyu wari umutima w'isi. Hano Rurema niho yagombaga kuba arema bambe, twari kubana nayo ku isi y'ibigaragara. Rurema twagombaga kubana nayo ku isi y'ibigaragara, bari iyo bataza kuduhemukira. Impamvu mutahabona peteroli, zahabu n'ibiki byose, ubundi murayizi iyo mpamvu. Ntabwo ushobora gufata iyo mitungo kamere yo mu butaka ngo uyishyire muri biro. Afurika yari imwe, n'ubu ibaye imwe mwabaho neza. Kandi noneho bariya bagomba kubaka. Ubundi mwe ntimugomba no gukora, mwebwe mugomba gukora, ariko noneho bamaze kubimenya bo kugira ngo babeho neza na biriya byose birangire, bagomba kubaka aha hagahinduka ubwami, ubwami bukagaruka. Nababwiye yuko ingoma Karinga ihari, kandi iriya ngoma Karinga si iy'Abanyarwanda, ni iy'isi yose. Ntabwo ari iy'Abanyarwanda, ni iy'isi yose. Ubwami bukagaruka, icyicaro kikaba ahangaha, ikigiye gukorwa muri Afurika, ikigiye gukorwa hanze i Burayi, bakaba kikava hano. Kandi kugira ngo bakire. Rurema yakundaga amazi y'isoko. Hari ahantu hari amazi bagomba kunywa bagakira. Mufite umutungo mutanazi. Kunywa kuri ayo mazi ubwayo ashaka gukira ubwe. Igihugu gishaka gukira bakaza kunywa ayo mazi. Icyo wayagurisha cyose baguhereza, bakwishyura. Arahari ariko ari mu ibanga. Hari amasoko. Amasoko ageze ku 10. Ni amasoko 9 n'iriba rya 10. Imana yabayeho irema. Biri hano mu gihugu cyacu. Bariya twabakiza nabo bafite ibibazo. Iyo umwuzure uza inyanja ikacamo kabiri bakagenda bakarimbuka, bazi se biva he? Biriya bizima bimanura amabuye, buriya birayamanura iwabo. Byarahohotewe rega, abakobwa babo barabangije barabarongora baguye ku ziko, kandi Rurema nta kirema, byararangiye. Kancumbikira aha ngaha, nzongera gukurikizaho nyuma. Murakoze cyane.